usanga umuntu ubayeho neza wa mbere muri iki kinyejana n'umuntu se amaze imyaka 9 niyogoshesha rugi yararwikoreye ku manywa y'ihango byose bita bimeneka bataranakora nka munywera hurumogi nka munywera hamasigara Yesu ashimwe cyane Yesu kandi ahimbazwe inshuti bavandimwe mudukurikiye muri abantu batandukanye mu mpande enye z'isi mu gihugu cy'u Rwanda birumvikana ka tubashimire kandi tunabasuhuza mu izina rya Kristo Yesu mudahwema kudukurikira no kutugaragariza ko mudutega amatwi ibiganiro tubagezaho kuri Kunda Ubwenge TV kandi dushimira abakora subscribe share like comment ndetse kandi dushimira abantu bakunda ijambo ry'Imana bakanakurikira ibiganiro byerekeza kuri ryo bikumwe n'umutumirwa wacu nkuko mubona mukanyara twibwira nge nitwa Ndura Maherezo Emmanuel kuri Kunda Ubwenge TV ikiganiro cyo ni wabigenza uti ubane natwe rero muri wabigenza ute uyu munsi tufitemo agaseke kwa tuza gupfundurirwa n'umutumirwa nko agiye kutwibwira mu mazina ye maze ntukureho connection ubane natwe kandi mu byukuri intego nuko ubasha kungukira ubwenge muri ibi biganiro tukugezaho Yesu ashimwe muvandimwe Yesu wacu ahimbazwe batangira twibwira amazina nitwa Baranzambe Jean Claude Bara Baranzambe Jean Claude n'iry'ababyeyi iyo zina n'iry'ababyeyi iri zina kuri nyita byari bigeze kure ni hahandi nkurikira abakobwa umunani urumva mu gihe cya kera umusaza uko yabyaraga akabyara umwana w'umukobwa ntiyabashaga nabwo yabashaga kugira ngo ahembwe uwo mubyeyi yego uri kubyumva noneho yabyaraga umwana wa mbere akavuka ari umukobwa ngo ni indaye arinda byara uwa gatanu ese yabyaye iki akiri kwa muganga ngo ni indaye ntaguhembwa naki yego ariko nkurikiwe mvutse ndi uwa munani nibwo navutse ndi umuhungu nanjye ryarangoye naje kurikunda naje kurikunda nyuma aho igihe cyageze nyine cyo kujya gufatira ngamuntu numva narinze ubwenge ndi mukuru ndangije ngiye kurihinduza byari byemewe yego ariko umusaza arabyanga ni gutyo naje kwisanga nanjye numva ndi kunze Baranzambiye Jean Claude kandi baramuzambiye rwose cyane ntiyarakinywa n'icupa mu gasante ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana babiri yego umuhungu n'umukobwa mama mvuze ngo ni umugore umwe nuko ariwe tubana niwe mama w'abana banjye hari ababa bafite batatu babiri ariko ni umwe wenyine kandi nanije ijambo ry'Imana ryemera ni nawe ijambo ry'Imana ryemera kandi nawe ijambo ry'Imana ryemera ndaryemera cyane okay yego wowe ariko ntabara kuzambira oya nabaranzambira kuko urumva ngewe mbyara ubwa mbere nabyaye umuhungu mbyara ubwa kabiri mbyara umukobwa urumva Imana yamujeje amarira papa yarize agitangira kubyara abakobwa Jean Claude Baranzambiye turakwakiriye muri studio za Kunda Ubwenge TV tubanze dusenge niko ijambo ry'Imana rivuga Mana turagushimye kandi turaguhimbaje tugushimiye ineza n'urukundo rwawe watugiriye tugushimiye kuri umukozi w'umuhanga izina ryawe nirihabwe icyubahiro wandinze imihanda yose nanyuzemo nagiye ku byuma byakozwe n'abana b'abantu data kurinda ngera muri studio izina ryawe nirihabwe icyubahiro tugiye mu mwanya mwiza wo kuvuga izina ry'Imana aho yadukuye naho tugeze ubu data nyaguhora ku ngoma ngwino bane natwe kurinda dushoje data twongeye gusenga kugira ngo data n'abazumva kino kiganiro wabigenza ute kizageraho kibakura naho kibageza kugira ngo babashe kuva mu byo babonaga ko bidakwiriye babashe gushikira ubwiza bw'Imana
ngaho dufashe data icyubahiro kibucyawe none n'iteka ryose amen amen hari igihe cyabayeho nazi gusenga icyarecyo ni muri cya gihe umunsi nzagaruka muri studio nzaza mfite n'amafoto mbikwereke nari nararabye bivuge ngo nari narapfuye nyiriro debay numvaga nanjye narapfuye hahandi namaze imyaka 9 niyogoshesha mu mvugo z'iki gihe nimbikubwira uretse ubimana yahinduye amazina niswe rasite imyaka 9 mfite amadirede none nitegereza neza urasanga amatwi ndatoboye hariho n'amaherena urumva rero imana yankuyeho uwo mutwaro imana ikankuraho urumogi nacuruzaga hariya mu gakinjiro kwa rugamba ikankuraho urumogi nacururije hano muri uyu mudugudu inora mba ku muntu witwa Venasiya mucururiza butike ariko nkashiramo n'urumogi atabizi yarabizi yego ariko imana iza guhindura amateka niyo mpamvu iyo nibutse imana yankuye ibyo binera kubanza nashira imana imbere muri iki kiganiro kugira ngo nucyumva abashe guhinduka yego imyaka 9 utiyogoshesha ubundi wabagahe imyaka 9 niyogoshesha nabaga muri iki gihugu mu mudugudu wa Nora akagari ka Ruhango umurenge wa Gisozi watahaga mu nzu se cyangwa rufite handu gangika natahaga mu nzu nta muntu mwabanaga nabanaga n'umubyeyi witwa Venasiya nyuma yaho nabaga ku musaza witwa Ruzindaza kuri kaburimbo ugiye kugera hepfo y'ikibanza cya perezida gatoya niho hantu nabaga mu nzu sinigeze ndara hanze ariko mu buryo ugiye mu mwuka nabaga hanze hari hanze yuko bibiliya iratubwira ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi mudukurikiranye muri iki kiganiro hari igihe uzahura n'umuntu ubona ari kugenda ugire ngo afite undi bari kuganira ariko abari kwiganiriza kubera indi se aba yibereyemo yego noneho nta muntu wakubwiraga ku by'iyi misatsi yari imeze nk'iya shokomboye abantu mu mvugo zo guhara bikarigiye bita umuntu muhirimbiri nta muntu wigeze ubikubwira ego barabinyitaga abandi ngo ni umunywara umugi abandi ngo ni iki ariko ntibakubeshyaga ari umwana ntabwo bambeshyeraga mu rundi ruhande niyo narebye buri gisambo na polisi ubwayo ntiyakureba ngo uretse na polisi nta n'umuturage wakugirira icyizere yego none wari utarazana umugore nari narazana umugore ariko umugore namuzanye mbifite ibyo byose ahubwo maze kumushaka nibwo nabashije kujya nakiyogoshesha twavuga ko umugore nawe rero araho yagize uruhare mu kugufasha kuva muri ibyo mu kukubwiriza ni ukubera iki wabivuyemo warazanye umugore ntago yambwirije ahubwo nyimara kumenya yuko hari undi muntu turi kumwe kandi nawe afite undi muryango niyumvishe ko yuko wa muryango uzajya uranumira ndatekereza se nzaza njyayo meze nk'umudamu mfite imisatsi nk'iyiwe n'ubwo buryo nabitekerejeho mpita mbikura ku mutwe nta muntu wari wakubwirije ijambo ry'imana ngo naryo ishingireho oya ijambo ry'imana njya gukizwa abariho mera njya gukizwa nangira urugendo rwo gukizwa nakijijwe madamu tubyaranye umwana ari kwiga kugenda nibwo yajyaga gusenga kwa kundi umuntu ajya gusenga muri gurupe ahantu hose noneho baba ari gusenga umwana arimo arabitora umwana yaza akamfata ku mutwe akansengera akavuga ngo amena rimwe madamu arambwira ati ariko sheri uzaze tujyane nibutsa n'abazakurikira kino kiganiro ababyeyi baba mama cyane mujye mukunda guha kaya abagabo banyu impamvu mbabwira guha kaya abagabo banyu madamu yarazaga yafite n'amafaranga akangurira iyo byeri ariko akanshiramo kuzaza njyana nawe gusenga good nibwo nyuma yaho naje gusenga ntabwo yagutotereje ko unywa inzoga cyangwa kuba mu ibyo bintu by'uburasta we noneho hari igihe yabaga afite amafaranga
abona yuko nashe nkicara mu rugo akajya ku muhanda akagatuma akakanzanira nitaye ko yari umurokore akakagura akakazana nka kanwa yewe nakaburi ndavuga urumoje yarakanzaniraga ariko akambwira ngo tuzajyane gusenga yes yego rimwe rero reka ngeyo ndagenda njya ahantu mu cyumba gusenga ngezeyo umva reka mbabwire bakunzi ba Kundi Ubwenge TV nimudukurikira ibi bintu bya Yesu nageze aho hantu bari guteraniraho bari gusenga ngira ngo nimaje baneye nagiye kumva numva umuntu ambwiye ibyanjye byose ndavuze madamu yabimubwiye nkubitana n'umuvuga butumwe umwe wo kumuhima witwa Murwanashyaka Alegisi yari yaje kubwiriza aho ngaho avuga uburyo yibaga uburyo yari igisambo uburyo yacuruje urumogi uburyo byagenze gute fasi uyu nguyu yabaye mugenzi wanjye nangira kuza njya gusenga gutyo nangira kwigira umubatizo ndakizwa ariko ibyo byose hari igihe ningubwira ngo hari igihe nasomye ijambo mu mubwiriza gatatu murongo wa mbere rirambwira ngo ikintu cyose Imana yakigeneye igihe cyacyo gose nimbikubwira hari gihe nabayemo ndaho hanze ubwo numvaga yuko nagihe koko nari kandi koko mubirebye nagihe ubufite nacyo ariko maze gushitsoma iryo jambo ko ikintu cyose Imana yakigeneye igihe cyacyo ndavuga ni gihe nari ndiho ndi umurasta nikiriye igihe cyo gukorera Imana nanone niki ngiki shimire umugore wa Jean Claude baranzambiye urumva umugore we agize umwete wo kugukuruza ubugwaneza kabone nubwo ukora ibintu bimubangamira cyane naremeraga nkataha nkamunywera aho urumogi nkamunywera hamasigara akemera akagura niyo nzoga yego ariko mu bishoboka byose yanyereye imbuto kuburyo imbuto yanyereye arizo nagendeyeho nanjye nkavuga ngo ngiye gukizwa ntabwo yegeze yanga kugutekera ibiryo ngo nuko ngo wafashe amafaranga kanwa ibyo bintu byose wabandi nabamubeshyeye igishoboka cyose yanyereye imbuto reka madame wa Claude tumusabire umugisha n'abakurikira iki kiganiro tubasezeranye ko tuzamubazanira kuko umuntu nk'uyu akwiriye kubwira abandi ibanga yari afite yubaha umugabo kandi umugabo adakora ibikorwa bikwiriye ko yakubahwa nta mbogamizi mu itangira ry'urugo wagize zabaye nk'izigerageza kwizera kwawe Mana ishimwe kandi habwe icyubahiro nahuye nazo yego mama w'abana banjye tubana ubu twashakanye mba kwa yitwa Bright yego yaratuye hano kuri Iyerika haraguru ya Iyerika gatoya yego mushakira mu nzu y'icyumba na saro nakodeshaga ibihumbi 2025 nza kuyivamo iyo nzu njya mu yindi nayivuyemo ngiye mu cyaro yego ubuzima bunaniye tugeze mu cyaro kuba mu cyaro birananira n'imirire yaho ni iki ngaruka Kigali narabaye ka mujyi madamu musigaye urumva imyaka 14 nari mbaye Kigali sinzi guhinga sinzi iki nageze mu cyaro ubuzima burancanga musigaye yego maze kumusigayo abayo ariko nibuke twagiye mu cyaro afite inda y'ukwezi mukurayo inda imaze kugira amezi 6 tugaruka Kigali nanone urumva yamaze amezi 5 ubuzima butunane nibyo twimukanye twajyanye mu cyaro twabisizeyo tugaruka guhanga ubuzima ansanga muri Chambrette yego hitwa kwa papa Sara vuka kwa Karisa yego naho ni haraguru ya Yereka kuba kunzi bakunda Ubwenge TV babahazi yego hano ku Gisozi araza tubana muri Chambrette tumaze kubana muri Chambrette nyuma y'igihe gito Imana ibirongeye iranabaye kunabara nibwo nyuma yaho naje kujya mu nzu nanone y'icyumba na sala ariko y'ibihumbi 30 yego urumva nari nangiye kugenda njya mu ntera iyo nzu
sinavuga ko ari amahigwe sinavuga kandi nanone kare n'umwako kuko nayibayemo niyo nzu nageragerejwemo hahadi na nyiri nzu yaje urabona mitarike ko nibimeze yego ara ira demontwa iyi demontwa eri kavamo atigari kadiri yo nyine yego urumva nkuko ubona hano muri studio hameze inzu yari ikinguye yego urugi yararwikoreye ku manywa y'ihangu amaze kurwikorera sigara aho ngaho nijoro umugore na umwana bakaryama naye mfite umwana umwe icyo gihe bamara kuryama ariko nanjye ubwanjye nkasigara nitondo nanjye nkabona kujya naryama saa tatu nkavuga ngo ngende nje mu gakinjiro icyo gihe niho nakoraga niho nabarizaga imbaho nyine nakora mu gakinjiro ka Gisozi nkajya no mu gakinjiro ko mu mujyi noneho iyo nzu impamvu nkubwira ngo yambereye umwaka ariko irongera imbere umugisha kuko iyo nzu nayigeragerejwemo ndongera uwo muntu akimara gukuraho inzu hari umuhungu twakoranaga mu gakinjiro anyikopeshereza inzu uzi ko inzu bayikopa yo kubamo anyikopeshereza shamburete kwa muramutsa naho naho ngaho muri iyo karitsiye hano utaragera ku kibanza cya perezida n'ahantu huzuye etaje nshasha y'ubucuruzi yego noneho ni muri iyo karitsiye arayi nyikopeshereza ndagira ngo nkubwire ngo iyo nzu yanyikopeshereje nayivuyemo nongera njya mu yindi ngiye mu yindi iyo nzu nayivuyemo njya mu yanjye dore yari ya kangahe yari ya kane dore ngo inzu yanjye nayibonye gute nakoraga mu gakinjiro ku bantu bakorera hano mu gakinjiro ka Gisozi uhagaze ahantu hano ku muhanda uva kuri Etagisirwa winjira mu marembo yo hepfo uturutse hano muri rompuwe uva hano uturuka za Gisozi na fawe ni amarembo ya mbere uhingukiraho uri kujya mu nce zo ku Kinamba nanone winjiriye maho ahantu usanga bakarane hari depo ya mbere y'imbaho niho nakoreraga yego none uhaza umuntu aparika imana avuga ngo ko nshaka umufundi ni ndahari ubwo utarakomeza yaguparitse impande uri mu nzu ya kane yego ukodesha yego nta kibazo wari wakayigiriramo nacyo yego inzu bakuyeho urugi ni iya mbere ubanjemo ni iya mbere nabanjemo yego barukuyeho umuntu anyikopeshereza inzu iyo yanyikopeshereje nayivuyemo nangiye kugenda imana igenda inkorera nuza siripurize cyangwa se mvuge kado hari kado imana iguha itandukanye n'iy'abantu yego uracyumvishe cyo ngiye ndacyumvishe komeza noneho amparitse impande ne mu mwaka wa 2014 arambaza ngo wandangira ahantu umufundi ni ndahari mu byukuri uretse ko nzi ibintu by'ububaji ariko sinigeze mba umufundi icya mbere nari nzi neza yuko nambwira ngo nkorera akabati ndamuca amafaranga n'ubundi kagura nkakoreshe nsagureho n'ibyo 5,000 n'abari sheze n'abari meza niko ndi bubikore nibyo nari nshaka kuvuga arangije arambwira ati ngwino hano igihe nyihaguruka haturuka umubosi hirya yitwa Habyara nawe nagakikora mu mbaho yagiye muri kenkabiri hano muri Adarwa aravuga ngo se kongo wari umukomisiyoneri bakunda kubita abanyamitwe mu gakinjiro kongo wari umunyamitwe agira imbaho umubosi ati ni munyamitwe niketse ngo ni umukomisiyoneri ngo niwe nshaka anyereka aho urubaho rwiza ruri namara kunyereka aho urubaho rwiza ruri muhereze iyo komisiyo yiwe ariko nkawe uranyereka imbaho mbi ndakorana n'umukomisiyoneri anyinjiza muri lavafo abantu bahagurukira gusebya abandi ibi birabahasomoke abantu bahagurukira gusebya abandi turabisanga mu ijambo riri hano mu Daniyeli 6 ku murongo waho 16 ibice bibiri ku murongo waho wa 18 ngubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe abasha no gutabara abageragezwa bose bivuga ngo rero
umuntu nagusebya. Hallelujah. Umuntu nagusebya. Abari kugenda kwamamaza imbere y'Imana. Yes. Umuntu naramuka gusebeje uzakomeze ukiranuke. Hari umuririmbyi yuzuye umwuka arangije araririmba ngo na usenga kina. Ngo kandi ngo umuntu usenga ngo nukamwishinga. Ngabafite icyo yokeje. Ngo uje wirinda kumuvuga. Ngo kuko akesha ajya atungura abantu. Bivuge ngo rero nubwo wakicecekera gusa. Hari inama nyinshi ziba ziri kuri wa wundi. Ndavuga iyo nama ibikoranira mu ijuru. Yego. Bakakuvuga mu ijuru Imana igaterana ikuvugaho. Bakakuvuga mu ijuru Imana igaterana ikuvugaho. Noneho mugeze mu mbaho arakubwira ati tugende ducagure niho wari kugeze komerezaho. Twaragiye turacagura. Tumaze gucagura arambwira ati se ndakwizera gute? Bambwiye kuri umukomisiyoneri. Numva nshobora kuguha miliyoni ntucike ntiwigendere. Kandi koko nawe wabyumva. Haje umubyeyi umwe mbere yuko mugeraho ubundi yagushyize muri VWT kugira ngo bigende gute. Tujye kubara imbaho zizubaka aho hantu kubakanoza podium. Yabonaga urusaku rw'abantu ari rwinshi. Ari rwinshi bashungereye. Bashungereye. Yego. Yanga kubumva twinjira mu modoka azamura ibirahure mfata bike turandika imbaho akeneye kandi ari ubwa mbere yarakubonye ari ubwa mbere ambonye yanga kumva ibyo bavuga kuri ibandi yanga kubyumva Imana ishimwe noneho arambwira ariko yaje kugarura umutima aravuga ndakwizerane nzi kuri umukomisiyoneri koko naguha amafaranga ukancika bakunzi bakunda ubwenge TV aho hantu nuhumva urumva ko koko nta cyizere narenkwiye ariko kubera Imana yari yavuganye nanjye naramubwiye rero hari umuntu nkorera inzugi hano izi nzugi zo mu byumba z'amaporoteni yitwa Maria mu gakinjiro n'undi witwa Mama Manuel n'undi witwa Mama Claude utuye hano mu Kigarama ninjye muntu wajyaga mbafungira inzugi zo mu byumba yego Ngiramo umubyeyi umwe aranyishingira witwa Maria. Aravuga ngo uyu nguyu nakwiba cyangwa se n'umuhakazi akakwambura. Uzazubimbaza. Nubwo buryo napatanye mako kazi mbonye yuko Imana yohereje umuntu wo kunyishingira. Nta kindi cy'ikimenyetso yakeneye nta ngwate naho byarangiriye akazi uragafata n'avance. Ingwate yari uwo nguwo ufite adresse. Ufite adresse mwari muziranye gute najyaga mufungira inzugi akama amafaranga nkongera nkazimukorera nawe agacuruza yego yego ukira aho ngaho urabwira iki abantu baryo twabona utw'abandi bakaba bategereje ko Imana izabagirira ne mwere atari imbaraga zo gusenga ndakubwiza ukuri wagenda hari n'ushaka guhemuka ariko atariwe ariko kubera imbaraga zo gusenga nanjye nimara kujya igikondo hariya muri Expo nzanye avance ya miliyoni esheshatu n'ubwa mbere nari nyafashe urumva nagiye no muri banke nabikaga muri populaire ngiye nagiye kuyashyira kuri banke ndangije nyinjira kuri banke mbahereje ngo babare undi mutima uraza ngo ariko ubundi banye sikoroka ngo barambikiye batambikiye amafaranga ndongera ndayabaka ndayasubirana ndababwira ngo nyirayo arayakeneye kajya musubiza wanze kwizera banki nanze kwizera banki nyacyura mu rugo ariko nongeye kugaruka nayacyuye mu rugo madamu yari yagiye iwabo kubasura nyine urumva twari mu buzima ku kazi nagafashe turi mu buzima bugoye nanone yego ubu n'uzi ubutayi ari bwose kwa kubura amafaranga byaki ariko ajya iwabo noneho nyimara gufata amafaranga urumva madamu yagiye iwabo amaze kujya iwabo agenda nk'ugiye kubasura ntaje ndamubwira nisheruzi yuko napatanye akazi nanjye ndaranye miliyoni ariko ndakubwira mu mafaranga yambereye ikigeragezo naraye nasinziriye ndaranariye naguze peku pengura n'inyange birananira nduma ku mugati numva ndahaze nka ku mata numva ndahaze ariko ndangije kubera ko nari ndyamye mu nzu ngenyine nafashe amajerekani y'amazi yari ari mu nzu mfata n'ingufuri ndafunga na serire
ndangije nyine imbeba yakubita hejuru nkavugana babajura baje kuyanyambura narabavuze ndara nasinziriye koko bw'imbaraga z'Imana buracyankora ko kazi tsaguraho miliyoni n'ibihumbi 50 ndagira ngo nkubwire ngo uwo ngo wakuraga urugi ahubwo ni nawe naguriye mwene wabo eh naguza ahantu ha mwene wabo donc nubanga nyuma yuko wungutse ayo mafaranga waguze nimba wamuguriye ni kibanza ni inzu ni kibanza ikibanza mu nyungu kuye mwako kazi mu nyungu mwe mwako kazi maze kugakuramo rero urebe kuntu noneho muri ruka igice cya mbere 35 ngo kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihere hari ijambo Imana yari yaravuganye nanjye ivuga ngo ndakubakiye ndakubakiye ariko iryo jambo Imana yavuze aho ngaho impamvu nkubwira ngo nge nakunze gusenga cyane mana ni nacyo kintu cyancoboje gusenga kugira umumaro ariko cyane cyane iyo usenganye umwete iryo jambo ryaranyubatse nikimara kunyubaka ngo kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihere urumva mbonye akabanza 2014 batora abayobozi b'inzego z'ibanze nanjye nisangamo hano muri uyu mu mudugudu nangira kubaka ka kabanza abayobozi baramfasha mu mudugudu twayoboranaga n'abandi baramcegekira mbona ka kabanza ndakubatse nangira kubona inzu yanjye ariko nkomeza gukiranuka ubu tuyi Kigali ufite inzu yawe nuyi Kigali mfite inzu yanjye ariko iyo nzu nayo yaje kuzamo intambara yego gute naje kugira amadeni hari uburyo kiburiya Imana nikubwira ngo ndagushaka ku murimo wanjye byanze bikunze bigukeneye ubwo uwo murimo Imana yakubwiraga waba utarukibonekaho neza wari wawinjiye mu ryari kuko ntabwo wabibwiye abadukurikiye wari ufite undi murimo ukora mu rusengero w'ubupasiteri w'uburirimbyi ntabwo wigeze ubitubwira nari mfite umurimo w'uburirimbyi muri korari hamye kuri igasave yego ariko nza kuvamo nyine kubwa impamvu Imana yancakaga nimbone nigiriye mu bindi njyewe nza mu Bisiraheli akaguru kamwe kaje mu Bisiraheli akandi kari muri Egiputa najya numva yuko umuntu ukijijwe adafite ifaranga badakijijwe niko naje kujya mu rwego nza kujya mu mabanke aniranya n'abantu ibyo ncuruje bikanga ibyo nkoze n'ibigende yanzu iza kugira amadeni menshi uretse gukomeza iyo nzu wayigezeho mu inzira zose utubwiye nta deni rya banki ryaririmo nta deni rya banki ryaririmo nta narimwe mbona ikibanza nta deni ryarimo nta deni ryarimo ahubwo mbonye akazi k'ubuyobozi ninjiye muri nyobozi muri nyobozi mfite n'icyo kibanza mfite n'ikibanza urumva nari mfite ingwate nibwo naganye ibigo by'imari nanjye icyizere kiraboneka icyizere cyarabonetse ariko utakaza kwizera icyizere cyarabonetse nakaza kwizera takaza kwizera yego ari nazo nkoni umeze nk'uwakubiswe z'amadene cyane menshi cyane ngo n'umurimo w'Imana wanu ukorera mu rugo rwawe cyane wakorera ku kazi cyane wabuyoboye nk'uko wari muri komite y'umudugudu nabwo wakora umurimo w'Imana wakora umurimo w'Imana none se ubwo wabihuza gute n'abantu bavuga ko ngo harya babyita ikaramu y'umuyobozi karuzwa nzakuvuganira nzabigukorera nzabigukorera kuriya ni ukwirwanirira nk'uko kose ni ukwirwanirira nk'uko nguko kubera ko yuko aho hantu hari ahantu Imana yambuzeho gatoya nyiri muri nyobozi Imana yambuzeho gatoya igasanga nagiye mu kigare kindi nk'icyo ngicyo Imana irambura hahandi yaje kunyohereza kujya kwiga njya kwiga ishuri rya gereza ndafungwa ngo nicaranye n'umuntu ukora amafaranga kandi koko byari byo mwara none se koko bakuziza gukuri
twari twicaranye nagiye kunywa fanta ahantu bya bindi byo kubutaratunga telefone mfata smartphone nk'uko mbone yange meze yiwe ndayifata ndeba mutuntu bisanzwe yego maze kureba mutuntu bisanzwe ngiye kubona mbona baraje baramufasha ndangije yakira telefone yawe ati vuba yo hano nawe mwari muri kumwe nubwo buryo nagiyemo kugera ku murenge na mafaranga bamufatanye gusa kumukeka nanje nayo niba tujyana no mu rukiko oya mu rukiko se bari kutujyana yute nabimenyetso bafite nta nigihanga niko mu kinyarwanda babyita babyita nta nigihanga ahubwo batujyanye hehe transit ndagenda ngo raya meza 5 ariko kwari kugira ngo Imana imbone ndagira ngo nkubwire ngo nagiye yo fite bya bindi nimukanye ari giye wimuka ariko ukimukana n'ibintu byose aha ukaburu umupanga aya hantu wakimuka ukimukana itara rya nyirinzu no kuvanga ubundi ubwo Imana ubishatse kuvanga Imana yadusaba guhunga Kuva mu byaha duhunze tukagenda tugiye yes ukihana icyaha ukihana ubusambanyi ariko kirinda gusoma ukimuka ugahunga yego ntiwimuke cyane kuko yimutse bimukana ibyaha waruri yego yes gira ubuntu Imana iseko igupasa umugisha w'inzu cyangwa yongeraho n'iyindi kuko wayimenyuna nayikorera yego none bu nkabo yabyimye hari abantu bamaze igihe basenga ariko nayo gukodesha barayabuze kandi pe bashobora kuba ari bashobora kuba ari inyangamugayo mu maso y'Imana no mu maso y'abantu yego ubwo ndi twavuga ko Imana yaba yarabahohoteye nago Imana yabahohoteye none kukibo batabona ubwo buzima bwiza bubonwa n'abasenga Imana nicyo cyatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo tubone inzu kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho bwa bugingo buhoraho n'ubu ngubu ubugingo buhoraho nabwo ari ukuvuga ngo hari inzu nabwo ari ukuvuga ngo hari imyambaro yego muri ino si ijambo ry'Imana riravuga ngo mugire mu irembo rifunganye bivuga ngo mu irembo rifunganye nagihirira ikibayo noneho nugaruka no muri iyi si kujya gushaka icyangombwa cy'ubutaka uranyura mu irembo kujya gushaka irangamimerere attestation de mariage kugira ngo umuti uboneke kugira ngo abantu bisobanukirwe kugira ngo abantu bahagarare mu mashimwe nka Claude ahagazemo none nibanyure mu irembo rifunganye irembo rifunganye ni nzira yo gukiranuka yego Imana iguhe umugisha cyane reka ahangaha turimo turegera umusozo ariko reka dusoreze kuri aka video gatoya yego Claude iyi video irakwigisha iki urayivugaho iki ayihuza gute n'ubuhamya uduhaye abantu barimo bararya umwapfunduye barimo bararya barishimye undarabimenye uko bagiye gukinira ku meza adatatemo n'umusumari kubera umunezero bise bimeneka batanabiriye nibyo banywaga bise bimeneka uyo nakubwira ni wa murengwe umuntu amara guhura nawo Imana imugiriye neza aho gatoya agatangira akarengwa kibagira turimo twegera ku musozo bakunze bakunda ubwenge TV mu kiganiro wabigenza ute turimo tukwegereza igisubizo cy'uko wabigenza umutumirwa wacu yamaze gutanga umurongo w'uko wabigenza nuko uca mu irembo rifunganye ari ryo gukiranuka kandi iryo rembo ni Kristo na ahandi wanyura none su wenda jya no muri iyi jya kudekarara icyangombwa cy'ubutaka nutanyura mu irembo uragishira gitifu wowe hari irembo ugomba kunyuramo akabanza yakurebera ko icyo cyangombwa cyawe cy'ubutaka kitarwatirije kidatandamiye kidafitanye ibibazo n'abantu
bivuge ngo rero icyo cyangombwa cyawe ntunyura mu irembo barasanga kimeze neza bakubwire ngo ngabona kugishira gitifu no kunyura kuri Kristo rero biragusaba kunyura mu irembo ifungane bakubwira ibyo wujuje nibyo bakubwira ibyo zereje ko ka video turi kureba hangaha abantu bafite ibyo kurya kandi rwose mu kigaragara bari banejejwe no kubibona ariko bibagirwa ko bishobora kuba byabaruhije yego hariya biragaragaza ko bashobora kuba bari bagiye aho ibi biryo biturutse byose birameneka arafungura fanta ayifungurira ku meza byose bita bimeneka bataranakoramo ntawe bitane no gutema igitu cyicaye urabwira iki abantu dushingiye kuri aka video turi gusorezaho babonye ibyo kurya baranezerewe barishimye nabashishikariza gukiranuka mugashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongere gusaba ko uyu mwaka tugiye gutangira wa 2013 ko nabo bashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ego 2023 ko nabo bashaka ubwami bw'Imana no gukiranuka yego nzi bakunda ubwenge TV turabashimiye kuko mwabanye natwe ibiganiro byacu nakagaruka kandi rwose mukomeze mutwandikire mukomeze mutwungura ibitekerezo inama mukomeze mwohererezanye ibiganiro mukomeze mukore subscribe nabyo ni bitugaragariza ko mu byukuri mudutera inkunga ikindi ibiganiro dushyizeho bita ko bikugeraho uhita ubona notification ikubwira ko twashyize ikiganiro gishyashya tangiye umutumire wacu dusengera Imana reka nubundi dusoze aturagize Imana cyari imbere yawe Uwiteka Imana ishobora byose twongeye kugushimira ko wabanye natwe data turi hano hantu muri studio Data waturinze twagize ibiganiro byiza izina ryawe nirihabwe icyubahiro tugiye mu mwanya wo gusoza turashoje nyakubahwa Imana ariko dushoje kino kiganiro twinjira no mu mwaka mushya muhire bari nako ukomeza kutwongerera abakizwa icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose amen amen asante sana Claude yego urakoze cyane Oh, yeah.